Tino waramutse none? Waramutse neza gitifu. Waramutse ute? Waramutse neza umunsi waramutse neza kabisa akanyamuneza ni kose. Nyuma yuko akanyamuneza ari kose yiteguye kumva inkuru ngufitiye. Cyane rwose gitifu nditeguye. Ndakwirukanye. Nyuma yo kukwirukana ndagufungisha. Oya ariko twabiganiraho nabyo. Twaganira ku kuburyo mwirukanye ngiye kwinjiramo hano ufata utuntu twawe twose. Nta natwo nta nuturimo. Ese bike dukoresha si njye wayiguze? Ushatse kuvuga ko akagari kadafite ubushobozi bwo kwigurira bike. Ibyo se kandi ninde ubivuze? Oya bivuge neza. Ni ukuvuga ngo abaturage bose bo mu kagari niyo bakitiranye ntibagura bike. Ako se? Oya ngo abaturage batuye mu kagari kacu bose niyo bakitiranye ntabwo bagura bike. Asya, akuntu ubundi ntibanayigura. Ubundi se nagiye kwigura mudahari. Kwanza nyishyura amafaranga njye nakugurisha. Ese bijemo gute kandi? Bijemo namuta amafaranga yanjye 200,000 we. Umva se muvanye. We! Nyishyura yanjye! Aya mafaranga ariko yagurije nyakso. Nyakso wowe gitifu nyine. Nyakso na gitifu ni abantu babiri batandukanye. Kuri njye ni bamwe. Ariko hari n'igihe baba bamwe. Mukaya nyakso w'umunyarwenya yaraje muri gitifu atuma beshya umuntu amukinisha ngo aramwirukanye. Agira ubwoba kandi rwari urwenya. Nakakubeshyaga. Ah! Narengize ubwoba. Humura! Ntagukinyirukanye none. Ntuzize iki inyangamugayo nkawe? Murakoze ngaho nyishyura amafaranga yanjye. Ese koko nyuma yuko umutima wa gitifu si wene nyakso w'umunyarwenya uwo ushaka usurwa na satani w'umugome? Ese ni amafaranga akonye akeneye? Kene amafaranga kurusha akazi none. Nanone wapi? Cunga ikibuga cyawe. Nta kibazo n'usundi gitifu kucyo runyirukanye. Nanone se wakomeza gukora n'ikintu kirimo ideni. Ashaka kwikiza ideni ako. Nabonaga hano hasa nabi kandi ari byo ushinzwe. Hasa nabi guta hano hasa neza gutya. Erega n'abantu gusa neza cyane ni ikibazo. Ahubwo gitifu hari akantu nshaka gukora kari mu biro. Tugende unyereke ndebe. Gitifu! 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 Dutabare n'ukuri kw'Imana! Abajura baturembeje pe! Abajura baratwibye! Imana we! Gitifu! Bose baraturembeje! Turashaka rwose mudufashe no kurumushu! Mudufashe pe! Aratwiba buri munsi! Gitifu dutabare n'ukuri umujura yatujujubije! Nyuma yuko abajujubije namwe mwiyemeje kujujubya akagari kose musakuza! Ni ukuri mutwihanganire dufite ikibazo! Ni ukuri pe! Wumve ngo twarenganye! Havuga umwe! Havuga umwe! Gitifu twumve kabisa. Ndabumva neza, mufite ikihe kibazo? Gitifu ko turi aha twese, turabyese dusanga inkoko zacu ntazi yari. Niyo mwarayi muziriye se mwakeka ko mu byuka zazutse? Oya Gitifu nta n'umwe waziriye. Ahubwo mwazigurishije? Oya nshinyagurira, niyo nyigurisha nkabimenya. Gitifu ndakubwiza ukuri yuko, nta muturage wariye inkoko cyangwa ngo ayigurishe. Ahubwo abaturage bo muri kano kagari kacu, barabyutse barebye mu nzu z'inkoko zabo, basanga nta nkoko zirimo. Bivuze ko izo nkoko zibwe. Nkorora izindi nyine. Gitifu uri muzima? Asha nkwibiki? Ubu ndanaratowe n'abaturage ntari muzima? Munyihangane rwose, ni umujinya w'inkoko zanjye. Ni wowe ufite umujinya cyangwa ni inkoko zawe? Ni njye wowe ufite kuko bibye inkoko zanjye. Witonde, tongera kuvugishwa iyo by'umuyobozi. Ariko mugerageze mudufashe pe, uwo mujura afatwe. Si ubundi nanga ko ntabwo umuntu umugira. Niba umuntu yarashonje yari kubura kurya. Iyo arye se akareka iyanjye. Yawe se warayiremye? Gitifu rwose ikibazo ni kikunanira. Hari abiki? Turaba duhombye nyine. Ubu se nkawe bakwibye inkoko ingana iki? Yego nyine ni umushwi ariko wasanga ari wari kuzabyara inkoko zose zizaziri mu kagari umwaka utaha. Wacikiye agaca? Wowe tanu ubundi wowe yatayiba agaca kari kuyitwara. Naha njye se uwo mujura ataryojwe ibyanjye, ntaho njye. Ariko ntimukarushye ubuyobozi. Ubu agace ni gatwara inkoko yawe uzaza kurega. Wanakarega dasi, icyo tuba twara abatoreza. Icyo tuba twara abatoreza. Kandi sha, murarakaza umuyobozi? Ntacyo abafasha. Umuyobozi ariko ntawe amurakaje. Wowe, wibwe inkoko ingana iki? Ni imwe se ko banyibye inkoko 8 n'amasake 5. Gututunga inkoko zingara gutyo mu kagari hari n'udafite umushwi. Wowe n'Imana yaguhanye. Undi? Oya ariko ntabwo bishoboka. None uri kuburanya igihano cy'Imana? Nta nakiburanya njyewe. Sawa wowe? Njyewe rwose umuyobozi ndi kumva nanarira. Ninde wapfuye se? Inkoko zanjye se ntabwo zapfuye? Inyamaswa yose ibaye ipfa abantu bakarira. Ukeka ko mu gihugu haba hari umuntu ugifite amarira mu mubiri we? Uzi inka zibagwa buri munsi Nyabugogo? Nyine icyo navugaga njye banyibye inkoko enye. Cyangwa wazifataga nabi none zagiye kwikodeshereza inzu. Ariko Gitifu uretse kwiyenza urumva ibyo bishoboka? Ko sha. Irimo kwiyenza kandi sha ibintu wowe wenda bikurutse. Gitifu mubabariye ni ukuri. Si ibyo gusa. Suzi ko ndumubaje. Noroje gusaba ikiraka. Wapi? Umujura yanyibye n'imbaho zanjye. Nese ukeka ko izo nkoko y'ibyo zitazakenera kuba? Cyo si ikibazo nyine ubwo izo mbaho zazubakama inzu. None se Giti? Kuburana si inzu y'inkoko zawe ari ubwo arize. Ah! Urumva yabuze ikindi kintu yakora ku buryo yubakira inkoko zawe? N'ubu umuntu ahubwo mushimire.
ahubwo afite n'ufatunya cyaha gute umuntu yibitunga agasanga namuteguri inzuri zajya riraramo byo bintu bisobanura ute ariko njye byahuriranye gusa nibyo nimushinze prince ibintu kuko nanjye sinkwa ko kusabajyanye bajyanye niba senogeragamo ambo tayara uzajya zinywera amazi kibazo kirihe kubi nuko uzahiza igihe kugeza ibaho neza nimushinze prince rero kuko nanjye banyibye n'ibindi gogambira kumva abanyabyaha babiri ahubwo nawe turakumenya sawa ubwo mwese ibyo mwibwe nibyo nje banyibye na radio nini twabonye ko imboya zibye kugira ngo yibakeme inzu ibase kugira ngo zijye zinywera amazi none radio yijyanye ngo ajye zicurangira cyangwa inkoko zawe ninsane namwe rero mwifata umuja ngo mutangire kumubeshya nta kubeshya gitifu yayijyanye ubundi ibyo bintu byose yabyibye mureba nusoko twari turyamye twabyumvaga iyo uryamye kwibagirwa inkoko zawe rero abakiri maso barazibuka bakazijyana inkoko zidatabaza nazo ziri kubona bari kuziba nimbwa mushatse mwana zirika ubundi se murarinda muteza ubwega aho ngaho mwagwiwe n'iki ko zitiyibishije bitifu tube seriye mudukemurira ikibazo cyacu n'ukuri kuko nicyo twabatoreye niko kazi kanyu kabisa kuko ikigaragara umujura w'ibyizi inkoko n'umuntu waruzi neza hano hari inkoko muri aka kagari wa mugani ibintu yaje abizi neza bigaragara kandi ko asanzwe atuye muri aka kagari ko numva mufite amakuru se mwagiye mukamushaka ahubwo mwebwe mu mudushakire turashaka umuntu tutazi mwese mwabwiwe n'iki ko n'umuntu wazibye ntabwo muzeriyeni ntimuzi vampire wenda ni inkoko yagumuye izanye ikazijyana kuzereye iyo nkoko yagumuye n'imbaho se ariko gitifu mwagabanyije imikino mukumva ikibazo cy'abaturage njya nikihangane aho yanjye nanarakaye sawa murakare we boyika umwana w'intambara kabutura kurakara ntabwo biri gukemura ikibazo we ok none muragira ngo bigende gute uwo mujura afatwe atwishyure ibyacu twongeye tubone inkoko zacu cyangwa nabura uwo mujura akagari katwishyura ibyo twibwe si igisazi bahu akagari se niko kakwibye siko kaducungira umutekano se kamabwiza ukuri rero mwabavandimwe tutaragiye mu bintu byinshi akagari aka kanya gafite akazi kenshi turi kwita ku mibereho yanyu ntambwe imibereho y'inkoko mugiye gutaha iwanyu mwongere mworore izindi nkoko akagari karakurikirana ibyo bintu mujura afatwe musubizwe ibyo mwibwe ariko ibyo akagari kubishyura byo ntabwo biri mu igenamigambi cyangwa ingengo y'imari si byo mvuze se uvuze igenamigambi igena umugambi w'imari nyine ariko sha utangiye kunyikosoreshwa uwo mushwi wawe uzawubona nzabuzwa n'iki se n'umuntu wawe ubwo mwabyumvishe ko nta mafaranga murahabwa ahubwo ari ukujya mu ngo mugategereza mwirirwe kandi dufite akazi kenshi bitaramboye nkuko yawe uracyayifite byahise ahubwo se ko muri aha twaje kwiyambaza gitifu wowe gitifu se hano ku kagari ngaho nyumvira nawe mwatuburiwe n'uyu muntu ntabwo ari gitifu se byahise akagari ni ahirya ni akagari kaba hano nta na gitifu uba hano uyu ni umuntu waje guteka abantu imitwe murimo wabona akagari kandikishije ikaramu nanjye ariko nabiketse ku kagari nyako se bari gutanga amafaranga kubibwa inkoko bose ku kagari nyako bari gutanga amafaranga kubabuze inkoko bose inkoko imwe bari kuyibarira bitewe n'amagitera ku munsi tugende we nkoko yanjye bibye we nanjye amasaha atatu yanjye batwaye we mwiriwe mwese mwibwe inkoko bazijyanye nta nibaho na rimwe basize sawa tugiye kuzibishyura rero turabishyura tugendeye ku magi zateraga ku munsi iyateraga rimwe ni ibihumbi icumi gutyo gutyo muvandi buriya iriya nkoko yanjye ku munsi irashobora gutera amagi umunani ahubwo iyo yabaga yariye neza yashoboraga no gutera amagi icumi ni inyoni se uramburanye se urayizi umva sawa murekere kuburana ariko nawe umunani urakabije ngeze ko yateraga veni hoya amenshi yatera ni abiri sawa nawe muyatwishyure abandi twese hano n'abiri zateraga nanjye n'abiri yateraga kandi wavuze ko ari umushwi inde uwo sinjye sawa kanze tubishyure ariko aba batanu inkoko zabo turazizi gusa mwebwe babiri nta muntu ubazi mutunze inkoko muri aka kagari hari uzizira niki cyemeza ko mwari mufite inkoko izi ni isambaza